turabasuhuje nshuti bakunzi mudukurikiye kuri Bwira Yesu TV. Umwami Yesu abishimire, umugisha atanga ntukabure mu biganza byanyu, amahoro atanga ntakabure mu biganza byanyu, ubwiza bwe ntibukabure gukayangana ku buzima bwanyu, kuyoborwa nawe ntibikabure kubana namwe iminsi yanyu yose yo kubaho. Ibiganza byanyu biragahirwa, biragahura n'umwami. Nicyo tubifuriza nk'abakunzi mubasha gukurikira kuri Bwira Yesu TV. Umwami Yesu abasimbutse umunsi mubi, abagirire neza. Umugisha w'Imana ubane namwe iminsi yanyu y'ubuzima bwanyu. Nicyo tubifuriza, twibukiranya kugira ngo urukundo rwa Yesu rwamujyanye ku musaraba akabambwa. Ariko nubwo yabambwe, umenye ko hari imibabaro yabanje gucamo. Hari amasengesho yikubagaho, amasengesho amujyanye mu gashyamba k'i Getsemani akabira ibyuya bivanze n'amaraso, ariyo yamwinjije mu mibabaro yo ku musaraba. Arizo mbaraga yakiriye zatumye aducungura, akadukuraho ingoyi y'umubi, akadukuraho umugambi mubi w'umwanzi wo kuriganya icyo turi cyo Imana yaturemeyemo, kuko yaturemeye imirimo myiza muri Kristo kugira ngo tuyihimbaze. Nshuti bavandimwe bakunzi b'umusaraba, nubwo turi mu bihe bikomeye, mu bihe hari ukuntu twajyaga dusoma ijambo ry'Imana ikatubwira ngo ivomera amazi azagutunga mu gihe cyo kugotwa. Nshuti bavandimwe, ubu ni igihe cyo kugira ngo umuntu atungwe n'ayo yavomye. Ni igihe cyo kugira ngo wowe ubwawe ijambo wamenye rikubashe kukubeshaho, rikurinde kwisanisha n'isi, ribashe kukurinda kwisanisha n'ibyo isi nubwo irabije irarikiye, cyangwa se ubashe kutifatanya n'abandi mu ruvange rwo kutarobanura ibyo muri Egiputa. Ni igihe cyo kugira ngo ubere maso ubugingo bwawe. Nagira ngo nkwibutse ngo ubugingo bwawe burarindwe rwose, kubera yuko ntabwo wowe nanjye ari igenu ryawe n'iryanjye ari rimwe. Nubwo hari ibigukerensa cyangwa se nubwo hari ibigukerereza, umenye neza ko ubugingo bwawe, cunga izamu ryawe, ubugingo bwawe burindwe. Ijambo ry'Imana wamenye uribikire mu mutima kugira ngo udacumura ku mwami. Nshuti muvandimwe, ntukabure kuboneka mu mugabane w'abera, ntukabure kuboneka mu mugabane w'abantu bahamije Imana, bavuze Imana, bakoreye Imana ngo bakire ibihembo ubwo umwami Yesu azaba amaze kwishyira itorero, ageze mu gihe cyo kugira ngo buri wese abone ingororano zihwanye n'ibyo yakoze. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu kuva igice cya 15. Noneho niturangiza duhere ku murongo wa 11. Reka dusome. Nta insanganyamatsiko igira iti Uwiteka mu byitwa Imana hari ihwanye nawe. Uwiteka mu byitwa Imana hari ihwanye nawe, niyo nsanganyamatsiko y'iri jambo ry'Imana. Uyu mutwe w'ijambo uravuga ngo Uwiteka mu byitwa Imana hari ihwanye nawe. Ni iyihe ihwanye nawe? Kwera kwawe niko kuguhesha icyubahiro. Nshuti muvandimwe, kwera kw'Imana niko kuyihesha icyubahiro. Ntabwo Imana ishakira icyubahiro mu gutekenika, ntabwo Imana ishobora ishakira icyubahiro mu kwerekana yuko yakoze ibintu bihambaye, ahubwo yo nk'Imana itagira indi mana bajya impaka, itagira indi mana ivuga ngo barapiganwa mu matora, itagira mbese mu bumana bwayo y'ubwayo icyubahiro cyayo kiyihesha kwera kwayo. Ntawe bagisangiye, ntawe bakigabana, ntawe uzayikubita kudeta, ntishyirwaho n'amatora. Oya, ni Imana yisanze ari Imana, yitwa Ndiho. Ni ukuvuga ngo n'uwiriwe Dawidi niwe wavuze ngo Uriya. Buri wese afite ukuntu yita Imana bitewe n'uko afashijwe n'imirimo ikoze.
Imana idukorera byinshi mu buzima bwa buri munsi, Imana iturengera kenshi mu buzima bwa buri munsi, Imana ifite ukuntu ubwayo yishakira icyubahiro, wabyanga wabyemera, wakwihimbaza wagaragara kuri igitangaza, ntabwo uzagezaho Imana. Amakuru y'Imana niyo makuru afatika, kandi amakuru y'Imana niyo atazya acuya cyangwa se ngo asaze, cyangwa se ngo ubone ari ibintu byarambiranye mu matwi y'abantu. Imana ni Imana, izitwa Imana ibihe byose. Abagukomokaho bazamenya ko ari Imana, bazayihanga amaso, bazagira ibyo bayikeneyeho. Hanyuma uyu murongo ukavuga ngo Uwiteka mu byitwa Imana hari ihwanye nawe. Ni iyihe ihwanye nawe? Kwera kwawe niko kuguhesha icyubahiro, ishimwe ryawe rituma abantu bagutinya kuko ukora ibitangaza. Amen. Ishimwe ryawe rituma abantu bagutinya kuko ukora ibitangaza. Shuti bavandimwe, Uwiteka nyiribihe, Imana y'amahoro, Imana y'agakiza kacu, Imana yagushingishije ibirenge birakomera, Imana yakwaguriye imbago, imbago zawe ziraguka biramenyekana, Imana yaguhesheje ijambo utari urifite. Shuti muvandimwe, n'Imana itanga ijambo ikarihesha uwo abantu baryambuye baryimye, ikabasha kukugirira neza. Shuti muvandimwe, urimo kunyumva, ubwawe hari ubwo wireba ukabona nawe ntacyo wakwigezaho, nta n'icyo wakwimarira, ukabona ko n'amajwi akuri mu matwi wumvisha amatwi yawe nayo akakwereka ko wowe ubwawe ntacyo wakabaye wakageze, ariko kuko ubwawe utigeze wumvira ayo majwi, ugakomeza kwera kw'Imana ukakubika mu mutima, ugakomeza kwera kwizera imbaraga z'Imana, ugakomeza kubona ko hari icyo yakora kandi ko hari icyo yagushoboza, ukaba nka rya jambo rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Imana iri mu ijuru ikanezezwa n'umuntu wabashije kumaramaza akayibona nk'Imana y'inyembaraga y'inyabubasha, ishyiraho idashyirwaho, ikuraho idakuraho, idakurwaho, izamura ikamanura, ntihagire uyibwira ngo urakora ibiki. Iyo niyo Mana tuba duhamiriza tuvuga, kandi mu bihe byose uko dushobozwe tuzagenda tuvuga, nubwo tutavuga iby'Imana ngo tubirangize, ariko buri muntu wese afite uko yabonye Imana, imirimo yayo n'ibitangaza biyihesha icyubahiro. Nshuti muvandimwe, hari aho wageze ubona utaguta udafite umunsi, ubona umunsi wakugereho kubaho kwawe byarangiye, Imana iritamurura ikongerera igihe cyo kubaho. Hari aho wageze ubona udafite uko wabaho, Imana ica inzira ubona akazi. Hari aho wageze ubona ko utabasha kwiga ngo urangize, Imana iritamurura uriga urarangiza. Ibyo byose ni imirimo ihesha Imana icyubahiro. Nshuti mukunzi urimo kunyumva, hambere ngamperutse gufatwa n'uburwayi bukomeye cyane, buraza butuma njya mu bitaro ndakomererwa, ariko Uwiteka Imana y'agakiza kacu irongera ingirira neza, inkura ku gisasiro. Kandi uwo munsi niriwe mvugana n'abantu, numvaga nagize n'isoni zo kubabwira ko narwaye, kuko nari niriwe kuva mu gitondo ndi muzima bigeze saa sita ndarwara, ariko iyo ndwara injyana mu bitaro, bishatse kuvuga ngo Uwiteka hari ikintu akora agira ngo anakwibutse ko nubwo uriho ariko ubuzima bwawe abufite mu biganza. Shuti muvandimwe, abantu benshi bajya bakora akazi bakirara, bamara kwirara iby'Imana bagasa nk'ababivuyemo, ariko Uwiteka Imana nyiringabi yabashaka rimwe na rimwe ashyiraho icyo bita, hari ukuntu kera bajyaga mu ishyamba bagaca icyo bita agati k'akagonzo gafite ishami, noneho barangiza ako gashiti waba utashaka kumanura nk'urukoma, ugafata ku kagonzo ukagashyira ugakurura, hanyuma wamara gukurura ukabona urukoma rukuzeho hafi ukaruca. Imana ifite agakuruzo cyangwa se akagonzo igondesha, iyo wanze kumva no gusenga no kwizera, Imana igukuruza umugozi w'ako kagondozo ikagozi kakwiyegereza kugira ngo wongere ufate ibihe yo gusenga. Mu gihe cya none ubu hari mu gihe cy'akayunguruzo, ka kayunguruzo bajyaga baririmba abapantekoti ngo akayunguruzo karimo kuyungurura, karayungurura, karayungurura, abantu ntibamenye ko akayunguruzo koko karimo kuyungurura. Ariko mu gihe cya none ni igihe cy'akayunguruzo. Nshuti muvandimwe, igihe uhagaze mu nuwa n'akayunguruzo ni umunzani. Nshuti muvandimwe, uramenye iki gihe niho? Ese iki gihe ugira ngo ni igihe cyoroshye? Ni igihe cyo kugira ngo ugaragaze kwera kw'Imana
Imana, wibuke imirimo y'Imana, yiheshereze icyubahiro mu byo igiye kugukorera cyangwa se mu byo yagukoreye wowe ubwawe mu gihe wari waramaze kwirara utakibona umwanya wo gusabana n'Imana. Ibintu byose Imana ikoze ibibonamo inyungu, kuko byose bihesha icyubahiro. Murongo wa 12 aravuga ngo warambuye ukuboko kw'iburyo isi irabamira. Ahangaha ni urugendo rw'Abisirayeli bava muri Egiputa. Abisirayeli ntabwo bari bazi uko iriya nyanja itukura bayambuka, ariko kuko bari baravuzweho n'Imana, sifa kwa Mungu ingeza ngamita mvuga ngo kuvugwaho n'Imana. Shuti muvandimwe, mu gihe cyose usenga gerageza Imana ikuvugeho, nikwita umwana wayo cyangwa ikaguha amasezerano ikaguhindura ubwoko bw'Imana, jya wumva ko hari ikintu gikomeye Imana iguhaye. Shuti muvandimwe, ikintu bita kuvugwaho n'Imana. Imana yavuganye n'Abisirayeli b'amasezerano imyaka 400 iraba bari mu gihugu cya Egiputa bakoreshwa imirimo y'uburetwa, ariko bayikoreshwaga bafite ijwi ry'Imana, bafite Imana yasezeranye nabo, bafite iyi Imana igushyize mu gihe cy'ishuri, bifite n'igihe cyo kuzarigukuramo. Nshuti muvandimwe, Abisirayeli barangije ishuri, ariko Farawo ntiyigera amenya ko barangije ishuri, agira ngo akomeza kubamenyera, yibwira ko bakiri muri cya gihe cyo kugira ngo amaboko y'Abanyegiputa abagireho ububasha. Oya, Imana ijya yemera ko igihe kibi kikugeraho kibamo ukacyicaramo ukagikoreramo ukakirirwamo, ariko Imana igashyiraho iherezo, yashyiraho iherezo amaboko yakumenyereye, ajya yibeshya akibeshya ko ukiri muri cya gihe, kuko ntamenya igihe gutabarwa kw'Imana kwakugereyeho. Icyo gihe rero utabarwa amaboko yakumenyereye, icyo nkundira Imana nayo iyavunagurira imbere y'umwami Farawo. Shuti muvandi, mu rukundo rw'Imana ni rwiza, niyo mpamvu ijambo ry'Imana avuga ngo nubwo yakubabaza ni kubabaza iteka kugirira ibambe. Shuti muvandi mwe, igihe cyawe nubwo waracumuye ukajya kure y'Imana, ariko nugirira Imana ukayiha urukundo ukayikundisha umutima wawe, ukarindira ijambo ry'Imana mu mutima kugira ngo udacumura ku Uwiteka no ku ijambo ryayo, Uwiteka azagukiza amaboko y'umubi mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya ndafashijwe no kugira ngo dufatikanye kwa mbara imbaraga mu izina rya Yesu. Muri uyu minsi maze iminsi mu burwayi mu gisasiro, ndumva hari amavuta y'Imana, Imana ishyize mu buzima, ishyize mu bugingo, ishyize mu mbese ahantu hose kugira ngo tuvuge Imana twiboneye. Shuti muvandimwe, nabonaga byarangiye kandi n'ukuri numvaga niteguye gutaha ijuru, ariko Imana inyongereye igihe kugira ngo tuvuge Imana. Iri jambo riranezeza cyane ngo murongo wa 12 muri icyo gice cya 15 ngo warambuye ukuboko kw'iburyo isi irabamira. Hara mu izina rya Yesu Kristo najya nkubwire ngo wowe nshuti muvandimwe wakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, najya nkubwire ngo muri Yesu Kristo nibwo buhungiro bwuzuye, nibwo buhungiro bubasha kutamenwa n'isasu cyangwa se butamenwa n'ikibi cyose.